Kanangire nisuhuriza buri muntu wese aho aherereye, mubwira ngo mbahaye ikaze mu kiganiro The Story Time. Nk'uko mumaze kwimenyera rero, The Story Time ni ikiganiro tukubwira inkuru zitandukanye. The Story Time ni ikiganiro mutegurirwa mukagezwaho nanjye Diespa cyangwa se Despacito. Cano mugikurikiraho ni kuri Despa TV cyangwa se kuri ni nk'uko bisanzwe official. So uyu munsi mu kiganiro The Story Time ndaza kukubwira ku nkuru y'umuntu wasabaga imbabazi. Uyu mukunzi wiwe yari yaramubabaje, ariko nyine igihe kiragera yitekerezaho asanga yarakoze amakosa, arareba aravuga ati: "Reka nsabe imbabazi umukunzi wanjye, naramubabaje." Ese uwo yasabye imbabazi yaramubabariye cyangwa se ntabwo yamubabariye? Muhaye ikaze kandi nkubwira ngo tuze kubana kugeza ikiganiro kirangiye, kugira ngo ubashe kumva amagambo arimo uwasabaga imbabazi yakoresheje. Rero natsinze cyane, reka mvuge inkuru yacu uyu munsi ukuntu imeze. Inkuru yacu itangira ivuga ati: "I am sorry, I still love you." Reka wumve inkuru yacu amagambo arimo. Inkuru itangira n'ijwi rituje rifite agahinda n'amaganya cyane, ivuga ati: "I know I hurt you." Ndabizi naguteye agahinda gakomeye. Sinari kubikora, ariko nabaye umuntu udakwiye urukundo rwawe. I failed you. Narakubabaje. Haba mu magambo nakubwiye, haba mu bikorwa nakoze, no kutakuba hafi igihe wari unkeneye. Wowe ni wowe umutima wanjye uhora ushaka. Uri inshuti, uri umukunzi, uri umuryango kuri njye. Iyo ntakubona, nubwo haba hari abantu benshi, I feel empty. Ntacyo mba mfite imbere muri njye, mba numva ndi ubusa kandi mba numva ntuzuye. Please, mbabarira, ndakwinginze. Forgive me for the night you cried alone because of me. Ndakwinginze umbabarire kuri ya majoro yose waraye urira uri wenyine, ari njyewe utumye urira. Umbabarire kuko ntigeze numva neza amarira yawe igihe wayasukaga. I wish I could take back every pain I caused. Ariko ibyo ntibishoboka. Icyo nshoboye ni uguhinduka. Ndakwinginze kandi mvugisha ukuri, numbabarira nzahinduka nkubere mushya, mbese nzaba umuntu w'inzozi zawe. Kuva wa munsi wagiye, sinigeze ngira amahoro muri njyewe. Numvaga ko nta muntu kamara, niko najyaga nibwira. Natekerezaga yuko nugenda, yewe nta n'isaha ishobora gushira, cyane ko nari mfite benshi numvaga yuko utarenze. Ariko burya koko babivuze ukuri, uwambaye ikirezi ntamenya ko cyera, agaciro kawe nakamenya ari uko umaze kugenda. Nibwo numvishe ko wari ikintu gikomeye gifashe umutima wanjye, nibwo numvishe ko umubiri wanjye ari wowe waguraga, ari wowe ubura ngo wuzuye. Mbese wari ikintu gikomeye mu buzima bwanjye, ariko njyewe ntigeze mpa agaciro cyangwa se ngo mbashe kumenya. Kubw'ibyo ndakwinginze, nciye bugufi, ndavuze ngo mbabarira mu ijwi rituje, kandi wumve ko mbivuze ubugira kenshi. Guhera uyu munsi ndagusezeranya kutongera kugutereranya, kutongera kukubabaza. Nzakora igishoboka cyose ngushimishe, mva icyisaba cyose nguseke nzagikora. I will protect your heart like it's my own. Nzakuba hafi mu byishimo no mu mubabaro. Numbabarira nzakora byinshi utakeka yuko nakora. Because you are worth more than anything I ever wanted in this life. Because you are worth more than anything I have ever wanted in this life. Mukundwa, don't give up on me. Ntumishe umutima wawe kandi ntuzanyibagirwe. Ndakwinginze, I beg you to stay with me because I can't imagine my life without you. Ndakwinginze ba ku ruhande rwanjye, umfashe muri ubu buzima. Ntabwo njya niyumvisha uko naba meze mu buzima udahari. N'ubu ngubu mba numva ari inzozi ndimo, nibaza ubundi ngo nzakanguka ryari. Aya magambo ndi kuvuga ntabwo ari uburyarya, nta nubwo ari bwa buhenda abana, nta nubwo ari kwa kundi nabikoraga nkwikiza. Ni ibintu natekerejeho kandi mbivuze bimvuye ku mutima. Ndagusaba imbabazi, wumve ko ngusabye imbabazi kandi mbisubiyemo, ni mbabarira narakubabaje. Ni byinshi nakoze nkakurusha umujinya, yewe ni henshi nakoraga amakosa nkigiza nkana, yewe ukaza ugapfukama ukansaba imbabazi kandi ari njye wakoze amakosa. Ibyo byose sinabitekerezaga cyangwa mbibone, kuko numvaga nyine ntacyo bisobanura mu buzima bwanjye. Ariko ubu ngubu ndabizi neza agaciro kawe, ndabizi ko ntabasha kubaho udahari, ndabizi ko ntashobora no kurya udahari. Ndakwinginze mbabarira ku bwa byinshi nakoze, ku bw'amakosa nakoze, aho nagutengushye. Yewe ndabizi amarira nakurijeyo ni menshi, sinabura n'uko nyasabira imbabazi. Mbese nanditse amagambo afite isoni nyinshi n'agahinda kenshi. Nimba bikunda umbabarire, wongere witwe uwanjye, ube ku ruhande rwanjye iteka ryose, wongere unsekere umwenyurire, umbwire ya magambo wakundaga kumbwira igihe wambwiraga ngo ntuzigere untererana. Ndabizi ko wansezeranyije ko nkoze ikosa utazuyaza kumbabarira. Ngaho byibura ndakwinginze, shyira mu bikorwa ya masezerano yawe. Uyu munsi wa none umpe imbabazi, niyo bwaba ari bwo bwa nyuma umbabariye. Ndakwinginze numbabarira uzabona impinduka kandi uzabona yuko nahindutse koko. Reka nicare ntegereze, nizere ko igisubizo cyawe kizaba ari cyiza. Igihe uzumva wambabariye uzansanga nicaye hahandi wakundaga kunsanga, niho nzaba nkutegerereje. Uwo munsi uzaze unyambere unsekere, nzamenya yuko wambabariye. So reka nshimire buri muntu wese twabanye mu kiganiro cya Time, nkubwira ngo amagambo nari ngufitiye uyu munsi yari ayo ngayo, yari inkuru yo gusaba imbabazi. So rero nimba nawe ujya wumva ufite umutima wo gusaba imbabazi, ni ikintu cyiza cyane. Igihe wakoze amakosa ukayakorera umuntu, biba byiza iyo uciye bugufi ukamubwira ati mbabarira, kuko burya bitanga amahoro yo mu mutima. Niyo akubabarira ntimusubirane, ariko byibura uba wumva umutwaro wari wikoreye ugabanutse. So reka nongere nshimire abantu bamaze gukora subscribe, mbabwira ngo ni iby'agaciro, n'abatarayikora muyikore. Ikiganiro The Story Time gitegurirwa mukagezwaho nanjye Yespa. Reka mbabwire ngo nakagaruka. Ciao ciao, Imana ibarinde.